David, David, mpereza amafaranga. Amafaranga ntabwo. Ahubwo uri kujya hehe? David, ntabwo bikunda. None se kangu bari Ntabwo utagomba. Byarangiye, yanze kuyishyura. Mwakoze akazi wowe, ishyura we, ishyura. Ntabwo. Ubona gusa kandi uri bubyishyura. Umaze kureba ibyo. We, noneho uyu munsi muri kuwubona uteye Ziriya nzoga z'umwana we, nange mujye muri. Ariko se kunywa inzoga ni ikibazo? Mana we! Batari umuntu wamugurije kunywa inzoga arasa. Kandi kuko iyo kataza mu none y'udogo kwari Akantu noneho sinzara kibuhire. Urabona umuhungu ngasamba akakusuka mu kanwa ukagira ngo ni ugufa. Sinzi ko turi bubone n'umuyede. Umuyede kandi ubu ugize Imana nawe wamubona. Reba ukuntu imihanda imeze, reba imihanda ukuntu imeze. Ariko njye hari umuntu wampaye gahunda, mu kanya ndajyayo. Ese ubwo nawe Nawe azakwigira ukuntu wiganira, reba ukuntu ngaho. Ariko bande banyica, bande banyica koko? Ntabwo waba ukiri hano. Umashumba mu Nimero yanjye uzayishyira muri fone yawe. Cya gitipe cya nijoro. Niyo mpamvu natashye ndi mu bigongo. Cyiza no gukora gahunda neza mbihorere, cyangwa ni bya bindi by'abajama b'ino minsi b'amakuru. Abaye bajama, njye ntabwo ujya nkura no kujya. Ko nabona ko umeze nk'umutwe byacanze byajagaritse. Yewe. Urumva ni karibu. Ni karibu kurenze ku rugo. Ntabwo wabimenye. Wowe ntacyo uri kubona, ugasanga uri amavaze iyo unyura ku bantu utavuga. Aho ujya usuhuzanya abantu, Ujya usuhuza abantu ari kuri se. Dorera ubu hano turahavana umujyora nanjye ncuruza, wowe ndabona inamanage hano ko mbona se uhereye wahagaze neza, dore ni gakira umuntu uhari kiri hano hantu nta kintu kirimo. Uraho. Mumeze gute? No, nta tumeze dute? Kuko ntabwo tubona, ntabwo wabonye mbere y'uko uzi impanga koko. Izuba ryacanye, ndabona Imanzi riri kubarasiraho nyine, kandi namwe mwambaye bijyanye n'uko izuba rimeze. Ariko nyine uri kutureba neza. Izuba ryatwo ntabwo ryakugezeho. Ngo na nibwo uri no kureba koko, ntabwo witegereje neza. Nababonye, muri abantu se nababonye rwose, nta kibazo. Reba ariko, reba, nta kintu uri kubona. Igira hirya. Uzi ko n'ibiciro twabihanaga biri hasi, biri. Reba. Reba. Umva wanterura. Uvuyeho. Pote. Igiciro umuneke si uwuhe? Ntabwo wanyuzwe. Hari ibirere bihagaze niba muri kuko dushimye warebye. Umva, ubu ngubu koko abantu bose baje, nta n'umwe urashima koko. Nta n'umwe. Reba, ntangiye kumenya ubwenge. Abakobwa mwe, ndeba muri kasha bimeze gute? Ndakubwiye ngo Ujya kwa baje uteko. Ndandengere mu nzu yanjye niyo bambagira, ndabikubwiye pe. Nta muntu umagira mugenzi we. Ngiye mama, ndakubwiye ngo ndamushaka. Abareka muri abo koko bari abakobwa. Bareka mwibiki, bareka mwibiki. Bamaze ukwezi kwa kangahe batishyura? Buri munsi ushakayo ukagaruka nda amafaranga ngo baguhaye, bakakubesha ngo ugende ejo bazakaguha, cyangwa muze barakaguha ukagajya. Bambwiye ko iminsi ari mibi. Oya, barakaguhaga ukagajya, siko bimeze. Nyumva, bambwiye ko iminsi ari mibi, nawe uri kubibona ko muri izi minsi ibintu bimeze nabi. Jewe umwanzuro nafashe ni uko bambwira mu nzu bagasohoka bagenda, ngiye kugenda mbare ndiza nawe udafite amafaranga y'amezi 3 baturimo, nahita mbasubura. Nuko Waba ubaretse tukara ko twasimbuka kuno kwa karindwi kw'inzara. Mbareka Tereza, mbareka. Ngiye gukwereka Tereza ubundi kuri iyi njoro mbareka se none ko batari kunyishyura n'iyo nzara, ko batari kuyimbura, ko batari kumpa amafaranga ngo ngure ubundi twaburaye. Njyewe ndakubwiye ngo ngiye kubasohora, ndabyumva cyangwa muze urabarongoraga nawe ari indaya ya mama bona ndaguye kunjira kwa zira ndaya. Tere ko ndugira n'impuhwe n'akara kananutse ejo bundi kamaze kubura nyina ejo bundi, ni nande nkakubwira ibibazo kahuye nabyo. Nabyo kara kamwe kananutse kamikaresha n'isamba kameze nk'agasambaza. Yo, nyina yarapfuye. Nyina yavuye mu mubiri, yitabye Imana ejo bundi. None koko ko ngeragaho bakambwira ibibazo, undi nawe umutwe ndafite nyina nawe ngo niba ari impanuka yabaye, yewe ngo imuca amaboko abiri. Undi nawe nyina yacitse ukuboko. Abiri. Nyina ndakuka uko agira. Gacikira rimwe ari abiri ni kumwe se. Amaboko abiri. Nasanze ni abanyabibazo gusa, habagamo mbese ziriya zose, ziriya ndaya zose ni inyabibazo gusa. None se kugira kuko tuzazikuramo zirare, kuzi ko tumaranye igihe turi kubana nazo, kuko twazirukana zikaja kuba kwacu. Asiko n'imbuzi ifite irimbo wagira ngo muraziranye. Yego, nyina arapfuye, nanjye nzapfa pe. Hariya aho bapfaga bakaja ni iwabo wa twese, nanjye nzapfa, na nyogokuru yarapfuye, na mama yenda azapfa, na papa azapfa, ntawamenya. Ariko icyo nzabye ni uko Imana yabarinda. Rero niba ndarapfa, ndamba mbabwira ngo abantu bareke ibyanjye mbareba. Yenda uwo nyina wa kare kameze nk'urusambaza, Imana imuhe iruhuko ridashira. Uwo nawe wacitse amaboko. Kiriya gitebo gifite nyina wacitse amaboko. Ehe, uwo nyina wacitse amaboko nawe Imana imuhe iruhuko ridashira. Nawe uriya wundi nawe afite ibindi bibazo. Ejo bundi se ngaherutse iriya hirya muri rwa musozi rwo muri Kiryoha, ngaherutse gukatayo gatoya, sinzi ukuntu yanyerenga bakubita imbanga hasi, ubu nawe ngaryamye mu bitaro. Urumva ari abanyabibazo. Kumva abo bantu tubirukane. Bakuntera umwaku bagatuma nanjye mba umunyabibazo. Ahubwo icyiza, reka mbirukane rero, ndamubwira uranze, ariko uko namubwiraga ni ukuri kwibana n'inzanga badafite n'amezi 2, basi ngo mbagirire ikugongwe ku kwezi kwa gatatu, bahita mbasohora pe. Kubabwira ibibazo byabo, njye ngagira imbohe wakabyara we, wagira imbohe nyine, umva wagira imbohe wakabyara we. Ariko impuhwe ziki? Impuhwe ziki? Basi reka dusige dukinze. Ariko uri gukinga iki? Genda ungura iki, jya mu nzu ugerageza ukabagirira impuhwe. Wabica. Jya mu nzu. Ko wabica. Ninjye rero ngiye kugenda ndasiga mbike ibintu bive mu buryo, uri kunyumva? Kandi baragamba, nibatagamba utuntu twabo twose ndatunaga hanze. Tereza, kandi ngiye nisize inzenda, ngiye nariye amadubi. Urabona ibintu byo ndabakorera, ndabikubwiye pe, ndabikubwiye. Maze wowe guma aho mu nzu, ibintu ngiye kubikemura. Urandebera ngo urasanga ingo zanjye, urasanga waraguye mu rushashe, ugwa ahantu huzuye, usanga mfite amazu. None ugomba kuganzuzuguriramo ukifatanya n'indaya yingo ya mama, nibyo utangiye kungora. Mfite umugore utagira impuhwe ni izina Oya. ry'Imana. Niba ari bitangiye kungorera, reka noneho dusese umutungo, ibyo wazanye ubijane, nanjye nsigare mu mazu yanjye. Ago magambo kose ukugavuga ugakuye hehe, ko ndi kukubwira ibibazo bahuye nabyo? Wa kigore kitagira impuhwe, gifite umutima wagira n'ugw'imbunda, ntabwo ndi kukubwira ikibazo ziriya ndaya. Genda mbuwe, ngira uko ubivuze ni ukuri. Bo noneho sasa aho bigeze, kora ibyo ushaka, ntabizi, kora ibyo Sawa. kora ibyo ushaka, toka. Mwa bakobwa mwe, ko nigiriye muri micana, ntaretse nigendera koko. Ubu muragira ngo noveni ncike, padiri nsanga yarangije gusoma. Oya, wigira ubwoba, namwe no mu gitabo cyumba cy'amasengesho. Icyumba cy'amasengesho. Amasengesho. Wigira ubwoba, jewe umva ubwiye, jewe jewe ni sensa gusa, ibiciro byahanamura sensa, bimeze nk'umuneke gutya, ni 500. None ku matako yanjye meza y'isensa, urumva utari bugwamo? Mwese se? Muragera isensa. Oya, ntabwo ari twese, ngiye kuko ndi muto, ndi manake. Ese njye ni sensa? Mwese ngiye gusenga. Oya, kandi muri mu cyumba cy'amasengesho. Icyumba cy'amasengesho. Ubu n'umwisilamu yaza akabona ibyo atera. Barahasengera wowe. Njye ni sensa. Ujya ukora icyo ukunda baricyo. Sensa, turemera tugende mu Hitamo taille yawe aho ngaho ubundi wigendere. Hitamo taille yawe n'ubundi nama. Ariko se turi bamwe twabona. Twese ubundi se kuki muhenda? Sensa uko turi kwezi. Okay, maturuwa. Ngende maturuwa. Nanjye 200 ndayemera. Eh? Ntanabiri. Njye ni turuwa. N'ikintu nyinshi 1000 cyose ufite. Njye ni turuwa saranga. Kandi ibintu byose biruzuye. Nawe ungana na fuso cyangwa n'ungana na beti nako, kuko njye nabashobora. Biruzuye, wowe ntugire ikibazo. Wowe ugabanuka kuri 500 nubwo ari icyaha. Ariko icyaha ni iki? Icyaha cy'iki se? Icyaha ubundi gisa. Yego nibyo, ariko nta byaha byose birangana, ibyaha byose watukanya wagukubise gusa. Okay, nta kibazo, aba ngaba bagiye kuri duhasa senke, nta kibazo. Eh? Yego bebe, tugende. Urangira ko None se sibyo? Ngwino, ngwino. Imana ikayihanira. Ariko bayira kandi niyo mu cyumba cy'amasengesho. Ndetse n'icyende. Ngwino rero. Ngwino. Ngwino.